Mbahaye ikaze rero hano kuri Women TV. Njye muri kumwe ni Mimi Fabiola, aho tuzajya tubana mu kiganiro nta foto nta cyabaye. Aho nkubwira ngo rero burya ifoto y'urwibutso iba ari ngombwa mu buzima bw'umuntu bwa buri munsi. Ngira ngo ujye ugenda ubona amafoto ku mbuga nkoranyambaga atandukanye, ukabasha kumenya uko abantu baramutse, ukamenya ko abantu biriwe, ukamenya ibirimo kubera hirya no hino. Nta kindi rero, buriya amashusho rwose arimo aragenda tugezaho ubutumwa cyangwa se message, cyangwa se turimo turagenda dusobanukirwa byinshi, aho twibereye mu kazi wacu, aho twibereye mu rugo, aho uri hose urabasha gutembera isi ukoresheje amafoto, ukoresheje imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ariko ukamenya amakuru y'i Burayi, ukamenya amakuru yo mu Bwongereza, ukamenya amakuru yo mu Rwanda. Noneho rero nta kindi, niho mera nkubwira ngo burya nta foto nta cyabaye. Ibaze wambaye neza, usa neza, wakoresheje ibirori ariko ntiwifotoze, bivuge ngo nta kintu twamenya. Ubuzima bwose waba urimo, aho waba uherereye hose, burya nudafata ifoto nta rwibutso tuzigera dusigarana. Murimo muragenda mubona rero ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye, abantu bafata umwanya uhagije wo kuba bategura ifoto y'urwibutso. Ibyo rero nibyo nje ngo tugende tuganiraho, tugende twungurana ibitekerezo, tugende tureba akamaro k'ifoto y'urwibutso, tugende tugaruka kuri aba bantu badutegurira iyi foto y'urwibutso, tugende tureba kuri aba bantu nabo bafata uwo mwanya wo kuba bategura ifoto y'urwibutso. Ifoto y'urwibutso rero nkubwire ngo igirwa na byinshi. Aho njye kukubwira rero ngo burya nta foto nta cyabaye, nuko nutifotoza ni ukuri ntabwo tuzigera tumenya nimba hari igikorwa runaka cyabaye. Ni mu kazi kawe se, ni mu rugo iwawe, ni mu bana bawe, ni hirya no hino, utifotoje utafashe agafoto ntabwo twamenya icyabaye. Nta foto nta cyabaye. Ega nta foto nta cyabaye. Ukuri nta foto nta cyabaye. Reka rero noneho by'umwihariko ngaruke nkubwira kuri business z'abantu. Twajyaga tubona abacuruzi bagiye batandukanye bagacuruza, tukaba tuzi ko abantu bagomba kubasanga aho bacururiza, ariko uyu munsi noneho si uko nguko bimeze. Uyu munsi wa none umucuruzi mwiza afata n'igihe agafotoza ibicuruzwa bye, agafotora agashyira ku mbuga nkoranyambaga, agapostinga, tujya tubibona ku masitati agiye atandukanye, tukamenya ngo runaka asigaye aherereye muri iyi business. Uyu muntu uyu n'uyu arimo aracuruza iki, aherereye aha, arimo arakora iki. Abacuruzi bo mu Rwanda nabo barimo bagenda batwereka ibicuruzwa byabo bigiye bitandukanye, agafata umwanya, agafata umufotografe, akafata umuvideografe, bagafata time yo kugenda bagakorera amashusho agezweho meza ibicuruzwa, tukabasha gusobanukirwa aho bakorera, icyo bacuruza, aho bacururiza, ndetse n'ibiciro, tukaba twabasha kwihahira twibereye mu kazi kacu, twibereye mu ngo iwacu. Uyu munsi rero reka nkubwire ko noneho natembereye pe, nakugereye ahantu hadasanzwe. Reka nkubwire yuko rero Kigali Power Link yatuzaniye amatara meza, hahandi ushaka gutaka inzu yawe, ushaka kwisa neza, kamera, ibikoresho bitandukanye. Reka ngutembereyeyo ngira ngo murabibona hano kuri screen. Reka noneho ngutembereze by'umwihariko nawe winjire mu iduka rya Kigali Power Link, usobanukirwe ibyo bafite, ibyo bacuruza, aho bakorera. Ahari nawe ushobora kuba wari iwawe wibaza ngo ni hehe nahahira, ni hehe nagurira ibi bicuruzwa. Women TV rero duhari ku bwawe, reka nkwitemberereze muri iri duka uri mureba Kigali Power Link.
amangazini y'icyerekezo hajyanye n'icyubahiro kibakwiye. Icyemezo n'aya matara atanga umucyo usesuye ubwoko bwose n'amabara yose bitewe n'amahitamo yawe. Hari ayo mu ruganiriro, ayo mu byumba, mu gikoni no mu busitani. Icyasangiye ni ugusirimura inyubako yawe. Kigali Power Link kandi gufitiye kamera z'umutekano, ukamenya ibibera iwawe n'iyo waba utari hafi aho. Ntibazagucishamo ijisho kandi mu bwiherero hakubita izi siege iri noir na lavabo zisobanutse. Uguze byinshi kandi turamutwaza. Ihesha agaciro rero kandi ku giciro cyiza. Twimukiye mu gakiriro ka Gisozi mu nyubako Umukindo House. Telefone ni 0 7 1 24 00 23. Ngira ngo rero murabyiboneye aho nkubwira ngo nta foto nta kiba cyabaye. Kigali Power Link nimba wifuza rwose kujya guhahirayo, ngira ngo wagiye ubona nimero wabasha kubahamagara. Nkubwira ngo rero buriya ni amahirwe cyangwa se n'umugisha kuba Women TV duhari ku bwanyu. Nawe nimba wifuza yuko twatembereza abantu mu iduka ryawe, twamurika ibikorwa byawe, watwandikira kuri iyi nimero uri mureba hano, ukatwandikira ukaba watubwira icyifuzo cyawe. Nkubwira ko buri ikintu cya mbere ni ukuba ifoto, ishusho ryabashije kugaragara, ryabashije kugera kuri benshi aho baba baherereye hose. Reka nkubwire ko tubasha kubakugerezayo ubutumwa ubasha kuba waduha. Ikiganiro rero ni nta foto nta cyabaye, aho nkubwira ngo burya nimba wifuza yuko ibikorwa bye bigera kure dukoresheje video, dukoresheje amafoto meza, nimba wifuza kuzamura imbuga nkoranyambaga zawe, abacuruzi cyangwa se abakiriya bawe, abaguzi bakakugeraho wicariye mu iduka ryawe, reka nkubwire yuko Women TV duhari ku bwawe. Mu kuba twazamura social media zawe, tukaba twabasha gushyiraho amafoto meza y'ibicuruzwa byawe, video nziza, ndetse tukabasha no kuba twakwamamariza. N'abandi rero uretse muri Women TV babasha kugufatira amashusho meza agezweho koko, nawe ukaba wabasha gucuruza wibereye mu iduka ryawe, ugacuruzanya n'abandi bo hirya no hino bakabasha kuba bakugurira. Reka nkubwire yuko rero hari aho ubutaha mu kiganiro na foto nta cyabaye, aho ngewe Mimi nzajya ngenda mbagerera mu bikorwa bigiye bitandukanye ku bantu bagiye batandukanye, batubwira bati nta foto nta cyabaye, mutugereho natwe tubashe kugaragaza ibikorwa byacu. Nawe rero nimba wifuza kutwandikira, reka nkubwire ngo watwandikira kuri iyi nimero ureba, ukatugezaho icyifuzo cyawe, tukaba twabasha kuba twakugeraho mu gihe gitoya. Bye bye, naho ubutaha muri na foto nta cyabaye.